Rero ntabwo mpagaze hano nk'umuyobozi wa pe hano mpagaze hano ku giti cyane kariya narare ntabwo nabatwereye impamvu ntabatwereye ndayibabwira nuko iyo mbatwerera byari kukurikira muri ibi bintu mubona ibi byose biri aha ntabwo ndi butahane nabisiga ahangaha yuko tubona arange ndetse na kera yari bazima uyu munezero n'ibyishimo ntabwo byari kubaho badahumeka tuguha icyubahiro ko bamaze kuva umunsi bamenyaniye tuguha icyubahiro yuko ari urukundo kuko niwe y'urukundo ruzima turasenze kugira ngo ukomeze ubane natwe muri uyu mutwe imbaraga zawe zibane natwe dusengeye gahunda zose zigiye gukorerwa hano hantu kugira ngo wowe uri umushyitsi mukuru wowe ugotera hano hantu wowe ugire umutekano wuzuye kandi mu by'ukuri mwana dusukire ku munezero wawe turasenze kugira ngo byose biguheshe icyubahiro amahoro yaburane natwe hano hantu ndakwihize mwanimana kugira ngo udutahire uwo rukwe kugira ngo ibyishimo byuzuye bituruke iwawe bibane natwe icyo duheje n'imbaraga z'umwijima ni izina rya yesu turakwihize kugira ngo utwemerere uhabwe intebe uhabwe icyubahiro hano hantu ndagushimiye ko wumva ndagushimiye kuri imana y'urukundo tubisabe twizeye mu izina rya yesu kuri sinema wacu amen reka amasaha yitwaye tuvuye na meya dukora inyama amashyirisha inyuma y'umuhanzi wa benshi igihumbi magana kumwe na gatanu ngo wibereye niba umaze umuhanda wawe ko ari we wemewe n'amaso yawe n'ayandi bisa n'ibisigiye wajya umaze umuhanda wawe wari utwumva ko ari we niba dukora imbabazi reka ndabona bituma umwanya umwenyu ku muta umuta ikindi uyu muhungu witwa byiringiro ni we impundu n'ubuyobozi akwiye kuba mwari w'icyatsi cyiza yego urakoze urakoze urumva ko ariwe rwose ntayo kinyuzira n'umuryango wakiriye reka n'icyo ntabwo ubwirinda abandi
yana yacu rero ubanze murebe hariya muhindukire muri rugaro rwanjye murabona ni ku bwanyu ni ku bwanyu murabona bose muteranije hano babushaga ni ku bwanyu ababyeyi be bari hano abavandimwe bari hano inshuti ziri hano n'indi miryango itashoboye kuhagera tubifurije uburyo bwiza tubifurije kubyara neza neza tubifurije kubyara neza tubifurije kugira ngo namwe muzagire ababereka ibirori nk'uko mubyeretse ababyeyi bari hano n'abavandimwe n'inshuti iyo mugisha yose tuba yifurije uko turi hano n'abatashoboye kuhagera hano imana rero ibafashe ngira ngo tunasabe umwe yaba umugore undi yaba umugabo ndagira ngo tubaze gusaba abantu buri mugabo yagiye mu ishyirahamwe ntimwamwakira mukamwakira ngo aze muri koperative yanyu mutima rero nawe nawe mumwakire y'imana imana ibahe umugisha mu bintu byose biri imbere tutazi uko bizatugerekera mujyayamuhora n'umugenzi wo muri cyasi tutiyambere urakoze reba mushimi ntabwo utaka ntabwo ntabwo uherekeje kandi azi reba mushimi uko wahuye mu mabyirishya azi reba tuganize dutarame dutarame byawe barabizi kirambura cyane kizi dusanga ahasigaye kugira ngo uhindukire ubanze guhoberane wongere imyakira metero ntabwo usubize iriya jambo akubwiye ndabizi ndabikunda wongere uhindukire ubanze guhoberane rwose ubundi mbizu rimwe kabiri nacyumva kabizu rwose byemewe n'ababyeyi bose abantu bose babyemewe waha wagiye rero wazitera nyuma yo kukwakira nyuma yo kugushimira kariya kabizu ntabwo ushobora kugatanga ababyeyi batabyemerewe reka se ufite amasobanuro runaka yateguriye kenya ayigize bugufi tubanze tukwakira kenya hari uhishe wagiye uhishiye uyatubwira kuri iyi minsi ari bwo tuzaguhishura akabikwakiriza muri amasaha ye ntegereze munyabwira usabiriya bashyikira abandi bategereze amazimano izi mpande nziza ntegereze amazimano hanyuma abavandimwe reka mbere yuko amazimano kuri imbere ntiyafate mu kiganza dufatanye n'abandi bafite akeya ufata amapfu y'amazimano aguhaye imbere hanyuma tugire n'imwe kabiri cheers ubu twakire keya mu ruganiriro cheers bivuga cyane rwose wabo cheers reka mbere yuko mwakire mbere mwiyakire mbere musore kuri iyo mpamvu tubashimire cheers hanyuma bicaye mu cy'amabuye itangiye gutanga ubuyobozi twizihiwe kandi tubagenewe Thank you.
I'm sorry.
kukwishimisha General James Kabarebe ndetse kuba tugiye guhana kano kanya abantu bari aho bose bagiye ngo tubwire ko tugukunda cyane kugira ngo tubwire ko tugukunda reka nsaba ababyeyi bari aho bakuvugiriza imbere Ya. Apenas para los
abana banjye n'abana nabanye nabo mbana nabo umunsi ku munsi nganira nabo bangisha inama nkabagira inama abana banjye niyo mpamvu mpagaze birashimishije rero kubona abana bagira igitekerezo bakakigeza ku babyeyi bakagishyira mu bikorwa ku munsi nk'uyu nguyu bakaba bashimishije imiryango n'inshuti ibintu byiza cyane kandi turabashyigikiye umunsi nk'uyu rero ntabwo ari amagambo menshi cyane waje kunezerwa no gushyigikira aba bana kariya na rade ntabwo nabatwereye impamvu ntabatwereye ndayibabwira ni uko iyo mbatwerera byari kugukurikira muri ibi bintu mubona ibi byose biri aha ntabwo biri butahane ndabisiga aha ngaha ariko ndagira ngo nimutuza muruhutse nzabubakira kandi neza bikaba wakongera ku isange yaho hirya gato wakongera ku isange hirya wakabifata ifoto byose ifoto y'urwibutso gutera imvura dufasha biduhaye ibyishimo bitazigera byibagirwa ibihe byose tuzabona kuri munsi kariya ndagi isi batangira ibihe mahereza zikunda ko amakuru mwatubereye abana beza mwatubereye imfura kandi mutubereye akarorero kuba tubana bari barakura bafatanya iteka nk'ababyeyi baduteye ibyishimo kandi nabasaba ntizige kudutera amarira adahiye bahaye umugisha wanjye bagakoresha b'ababyeyi nk'uko twese turi hano kandi tukaba turi hano kubera ikintu kimwe urukundo abana banjye musubake mubwire mubyare mubwire ntimuzake ntimuzifuze imana izabahe umutima wanyu wifuza kuko ntiwishime natwe tuzakomeza kwishima nkuko twishima uyu munsi I love you so much and I always, always
always be here for you. Turakomera amashyi menshi cyane guhora mu kinyazakora.